Aho abanyarwanda kuri twebwe n'abantu badasanzwe kuri twebwe n'abakiriya bacu cyane nibo bantu batumye tugeza aha ngaha uyu munsi, kuko ndibwira ko tugitangira twibaza ko nta mukiriya w'umunyamahanga twari dufite n'umwe ariko. Nitwa Kevin Kagirimpundu, nkaba naravutse I Kigali Nyarugenge. Navutse muri famiye y'abana batandatu, abandi wa gatanu, turabakobwa batatu n'abahungu batatu, hanyuma ndi umukobwa mutoya muri twese. Ndi umwe mu bashinze Uzuri muri 2013. Kevin ni umuntu ufite icyo nakita ubushake, abo bajya bahita ngo ni strong women cyangwa se abakobwa baba bafite gukomera, gutekereza cyane ndetse bagashyira no mu bikorwa. Ndi uwo nguwo, hanyuma nkaba nkunda kwiga, ndiga cyane igihe cyose. Niga mu ishuri ndabyuka ko byaranyoroheraga cyane, hanyuma no kuba ndi gukora buri munsi. Mpora niga buri munsi buri munsi. Niyo kintu gize uwo ndiwe muri make, gukomeza niga buri munsi buri munsi. Sinzi nabi bizarangira. Nkiri umwana mutoya, amakosa nakundaga gukora yari kureba babwira abantu ngo mujye muri vacances, mugende ahantu mwumva ari kure, nkahita mvuga ngo mfite exam, kuko nigaga cyane, nkahita mvuga ngo mfite ikizami, ntabwo ndi bugende. Igihe cyose navuga ngo mfite ikizami cyangwa se mfite kwiga interrogation cyangwa test, bahita bavuga ngo okay, afite ikizami reka asigare. Muri secondaire nize science, hanyuma nza kugenda njya kwiga muri KIST kuri université, nize kuri Fawe Girls School muri secondaire, hanyuma ngira kuri université kuri KIST ngiye kwiga civil engineering. Hanyuma numva itarimo kuza neza, kuko navukiye muri famiye y'abartiste, abantu bose tuvukana bafite some sort of bafite ukuntu ari abanyabukorikori, ari musaza wanjye ni umupainter, musaza wanjye babiri ni abapainter, musaza wanjye ni umumechanical engineer, ariko birimo draw gushushanya, mukoranye umwe n'abakuru banjye babiri bose ni abapoet. Nkumva ntabwo birimo kuza neza ukuntu ngiye kuba umu engineer, kandi nta kintu bitwaye kuba umu engineer, kubera ko nari mbizi kandi numvaga mbishoboye kubikora, ariko nkavuga ngo hari ikirenzeho kurushaho nakora, kandi nkakora ikintu kishimishije cyangwa se nkakurikira passion. Bitangira aho ngaho ndi gutekereza, nuko ndi muri KIST ndi kureba andi mafakulti ahari, mbona creative designs, njya kwa registrar ndamusaba ampindurire from engineering to creative designs, kuva muri engineering kugera muri kugira ngo nkore creative designs yari under architecture. Arabanza aranguramo gakeya nk'ibyumweru bibiri akageza arampindurira, njya kwiga muri creative designs kwa ibintu biri artistic byo gushushanya, byo kwa gukora ibintu n'intoki cyane cyane ubukorikori. Hanyuma nkitangira nza narakereho gato gukora ni guhinduza, nza guhura n'umugenzi wanjye bita Isold, we yari arimo already, yari yamaze kugeramo niho yari bamushyize. Tuba inshuti, tukaba tuganira cyane ku buzima, ejo hazaza, ibyo dukunda gukora. Twari tukiri bato, twari mfite imyaka 19, Isold yari afite 18. Twari bato cyane pe, cyane rwose, ku buryo byari bitangaje ukuntu turi tubabajwe n'ukuntu ejo hazaza tutazi ukuntu hameze neza. Ariko nibaza ko cyari igihe cyo gutekereza ngo cyari cyo gihe cyo gutekereza ngo tuzakora iki, nza gutekereza turicara nyine wareba n'undi nimero ugasanga nakundaga gusoma ibintu bya education, numvaga nzigisha cyangwa se nkakora ibintu by'ubukorikori ariko nkabyisha n'abandi bantu, wareba nimero ugasanga abana b'abakobwa ntago bagera kuri université cyane, wari bimwe ugasanga 60% ya unemployment rate iri ku bajene, kandi ubona ko turimo icyo gihe, ukavuga ibi bizagenda gute, ukavuga ni gute twabyaza umusaruro ibintu turimo gukora uyu munsi. Nicyo gisubizo twashatse nyuma ya conversation twagiranye. Nari mfite ama sketchbook yanjye nk'atanu, Isold nari afite iyindi ku ruhande akora, tubishyira nk'utuvuga ngo reka dukore brand y'imyenda, ikora imyenda, inkweto. Twari turi hejuru iriya twumvaga tugiye gukora ibintu byose icyarimwe.
nuko tangira kujya tugenda tukagura nk'ama t-shirts mvana n'abandi n'abantu ubu ngubu babikora agashyira nk'akatenge ku ruhande tukagenda tukagura inkweto mu isoko zashaje tukagenda tukazishyiraho agatenge hejuru tukazifungura tukareka ukuntu zikoze tukagenda tukazifatanya udusakoshi n'utuntu twose mbese twabonaga tukagenda tukadukora twavuga ku ishuri tukagenda tukabikora ndabyuka ko nagiye ku isoko nari mfite akazi gatoya tuzongera mpaye akazi ko yari umu artiste afite studio ndabyuka ko nari nasevize 60 ndagenda ngura imashini nshyira mu cyumba iwanjye ntangira iwacu ntangira kudoda kwiga kudoda ntangira kwigisha kudoda ariko nkajya mu mujyi nanone kugira ngo banyigishe hari abantu b'abaterera bari mu mujyi ahantu hatandukanye muri quartier commercial nahise nari gukora ibindi ku ruhande twari tugenda mu isoko rye mu Murindi twari tukagura inkweto zabaga zarashaje pe kuko twashakaga zihindutse zigura 500 angahe ntabwo twabaga dufite amafaranga tukagenda tukazambika tukagenda noneho tugafungura Facebook page tukajya tubishyiraho ndagira ko umunsi umwe umuntu bita Amin ufite library the village thingy muri Kacyiru yarayi kuri Facebook inze cyangwa se yarayi sharenze kuri Facebook yarayi sharenze kuri Facebook none abantu bose babibonaga wow ni ibikorwa mu Rwanda banatangira kubyadmira yasharenze ifoto y'inkweto abantu barabibona batangira kubikunda gahoro gahoro hanyuma urwo turwa mbere twakoze umushuti wanjye meilleure copine wanjye niwe waruguze yaruguze 10,000 dufata amafaranga turongera turagenda tugura ibindi bikoresho turongera dukora urundi burundi famiye zikagenda zibigura ko bakabona dufite ari nka ntabwo iki sora dufite piti ahubwo se aba bana bagende ku ishuri ntabwo ibintu bari gukora ntabwo bishoboka turongera ndabyuka ko nagiye nkica za musozanya ahubwo rero ndashaka amafaranga ndashaka gukora ibi n'ibi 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 yambwiye ati Kevin subona ibintu ugiye gukora ntabwo bishoboka kuko nta muntu n'umwe mu bashuti bawe niba ufite amafaranga yo kugura ndabasanga nawe bose ni abanyeshuri ati ndambwira ariko rero bazagura bazabimenya kandi bazakorera amafaranga muri fitiyo ngo yagenda ujye kwiga ibyo ngibyo byihorera ariko ntabwo nacitse intege tuzanye n'umuntu usapotinga cyane n'ubu ngubu ariko icyo gihe ntabwo yarimo kwibona neza twese twari dufite iyo setback cyangwa se gusubizwa inyuma n'abantu baturi hafi nuko 12 haragera dutangira noneho gutekereza ni iki kintu tugiye gukora kugira ngo tubibyaze umusaruro neza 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 noneho dushaka umutayeri tukagira akatudodera ibintu bitandukanye tuzagura n'umusaza umwe wakoraga inkweto yadodaga inkweto muri centre Kicukiro abana mu Kicukiro hari ukuntu abantu bakoreraga ku muhanda batarabica sinzi nawe mubyibuka nuko twatsinze ngo ariko dushyiraho kano kantu gira gutya kuraho rufungure turebe umusumari bashyizemo utuntu twose tuturebe ariko akavuga ati rwose ntabwo twakora inkweto guhera kuri zero nkunga ariko twagerageza dutangira kujya tugerageza kubikora guhera kuri zero tukatubona tugashaka twavuga ati turakurahe zino insole outsole zo hasi ibyo twita imipira turabikurahe tujya gushaka amapine tukatubona tukayakusanya tukayazana twavuga ngizi insole kubera iki se mushaka gukora rugabire noneho biramucanga kuki mushaka gukora rugabire ko ari z'abasaza mwabana ngo mushaka gukora iki rugabire ataha oke nta kibazo genda tukicarana nawe tuvuye ku ishuri tukicarana nawe muri centre ville kandi tukicara rwose twaga twikenga gutya tukicara nawe tugakora noneho tubona ko dushobora no kubikora kuko twari dufite ubushobozi icyo twamurushaga ni ikintu twari dushobora kujya kuri internet tukareba neza ukuntu bikorwa tukiga twari dufite amadokima menshi aprintinze yanditseho nk'ukuntu bigenda nk'iyi matayeri ijya imbere ngiyi hagati ngiyijya hejuru ikibikomeza ni iki byose urudodo rukoreshwa inkweto ni uru byose tukabyiga tukaba tubizi nicyo kintu cya mbere n'ubu ngubu wenda turusha n'abatekinisiye bacu hanyuma dutangira kubona ko bishoboka gahoro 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 twiga tumenya imashini zizakenerwa ntidushobora kuba twabikora
muri 2016 tukobaye dukorana na gutya ariko nyuma muzehe wacu Francois tugiye kumushaka ahantu yakoreraga muri centre turamubura pe kumbe ibyo yatangiye byo kugira ngo bagiye gukorera bave ku muhanda ariko twaraganiraga cyane cyane akatubwira ahantu atuye ukuntu hameze neza dufata bus turagenda ariko twafashe moto turagenda all the way igahanga ahantu biti rwa butenge kana dukomanga ariko twagumutaga muze twayatubwa ngo muze Bosco tutibuka neza ko yitwa muze Francois nabaga gukorera muze Bosco ntawe bina twariko numusaza ukora inkweto ngo ha muze Francois turamubona turakomanga ariko aba bantu tuko ari bitangaza arumirwa aravuga ati cyo koze nabonaga mudafite gahana ariko ngo ndabona muteye ubwo dutangira kujya dukora no kuva icyo gihe twatuva kist tukamusangirwa butenge buri nimugoroba tugakora kamwe tukagenda kugacuruza mu ngo z'abantu umuntu aduhamagaye adusanga mu rugo batara abakiriya bacu bajyaga bansanga mu rugo akaza akareba udukweto akadukunda agahindura ibintu icyo gihe noneho kuko zabaga zitari fini neza abantu barahinduzaga cyane hindura ibi kuraho ibi kano kantu kasohotse gira gutya ugasubirayo inshuro nyinshi kuko ngo nta kintu uri kugayininga na kimwe ariko so wafataga moto ugasubirayo ugafata bisi ugasubirayo kandi uri bugwe n'ibindi bikoresho kugira ngo ukore izindi turakomeza gutyo muri 2013 mu kwa gatandatu ngo 2012 rirangiye dukora ibyo byose pe dukora gutyo tugenda kuri moto na bisi tujya kwiga kudoda icyo gihe muze yabonye ko bigiye no kwengerazana n'umukobwa we bakajya batwigisha batwereka twatwiga n'utundi ide dutandukanye andi ma ibindi bitekerezo bitandukanye byo gushyiraho kugira ngo bibe fashion ko twumvaga fashion cyane kurusha abantu baba technicien kugira ngo abantu bakunda ibisaguru cyahajyaho kandi kameze gutya bikaba byiza twaboha umuco wacu we na tukabigira modern nuko nyine 2013 tugenda gufungura company yacu muri RDB nubuntu n'igihe mwinjiraga hari abantu benshi cyane muri RDB hanyuma mukajya kuri kompyuta imwe yabo mukandika turandika turafungura kampani twari twishimye cyane ariko nta n'amafaranga n'atanu twabaga dufite nuko turatangiye ariko turacyakora ibyo byose turacyakora izo nkweto turacyakora iyo myenda n'umutayeri turacyakora ibiki turasitragoringamo gake ko twakoraga ibintu byinshi cyane pe iyo ukora ibintu byinshi cyane ufite energi ukazitakaza imwe ukayishyira hanindi energi muri fizike barabivuga nyine energi ikora neza iyo yegeranye itandukanye nyine ziba zitandukanye nuko turangije turakomeza turabikora dusitragoringa tukaba tugenda mu dufashoni show ndabyibuka igihe nibwo haje Sonia Roland aza gufasha aba fashion designers turamwambika imyenda n'inkweto twari twakaverinze it was really nice byari byiza cyane ariko still turimo gustruggelinga turimo gutakaza imbaraga zacu ahantu hatandukanye hanyuma ariko abantu bakajya babona dufite potentiel batandukanye ndabyuka ko hari umuntu wahamagaye arambwira ati turashaka kubafasha kugira ngo mukure dufashe se gute nawe twumvaga ko umuntu ugiye kudufasha ari ukuduha amafaranga kugira ngo twumvaga ko icyo tubura amafaranga ariko icyo twaburaga ni ibitekerezo by'abantu bakuru bafite experience nuko aratubwira ati ni umukuru wa BPN Business Professionals Network baraza baratubwira bati n'umukonsulta wabo baratubwira bati cyangwa se umukoci ubungubu ni umumenta wacu bose ni abamenta wacu aratubwira ati kuki mutakaza energi zanyu mukora ibintu byose twaha gute twe dushaka kuba brand ikomeye muri afurika iyo ngiyo ntabwo turi kubyumva aravuga ati mukora imyenda mukora inkweto mukora amasakoshi twabonye ibintu mukora ni byinshi cyane nta kuntu mwabigabanya icyo twabaye nawe offended turavuga ati ntabwo bishoboka tugomba kubikora uko tugomba kubikora iyo uri umwana nyine ugitekereza bimeze gute ukumva ko ibintu byose ushobora kubikora kubera ko ugifite energi nyinshi cyane ariko hari ibintu bidashoboka rimwe na rimwe nuko tugenda tubitekereza baragenda baratwihorera ntabwo ugeze atwira ngo mukore ibi ngibi ni kuduha inama gusa nta kindi baratwihorera ndabyuka ko inama twakoranye muri twari tumaze umwaka hafi n'igice turi gutakaza energi zacu twamaze hafi imyaka ibiri turi gukora ibyo bintu gutyo gukora ibintu byose nta storyline dufite biri aho ngaho nyine ngo turi fashion house abantu bose bavuga ngo ni fashion house
tura navyo ko twasubiye yo kumura nko muri février muri 2010 kandi nko muri June muri 2015 ngo tumaze hafi imyaka turi muri byo byose ngo irabize twamaze guhindura ubu ngubu turi inkuru yacu yose iri focus cyangwa se irareba ku nkweto ati felicitations putes tugiye gukora inkweto zishobora guhindura abantu ubuzima ati reka da bishoboka gute se umwe ati tugiye gukora inkweto twaje gusanga igikorwa cyo kwanga dukoreshe rugabire ino mipine kidasanzwe kuri isi twarazi dusanga imipine ifitanye ihuriro no kwangiza ikirere kandi dushobora kugerageza naho twakuraho rimwe ku ijana cyangwa 10% muri fiti dushobora kuba dukoze igikorwa ikindi kandi nuko tuzatanga akazi ku bantu benshi batandukanye bafite batashoboye kugira ubumenyi nk'ubwo mu ishuri ngo bashobore kujya kwiga nk'abandi bose cyane cyane abadamu nkatwe ko twari turi gushakurenga tugitangira university aturabizi ibyo bintu nibyo ati se ni iyo ngiyo niyo vision yanyu niyo mission yanyu umwe ati iyo niyo vision yacu niyo mission ni na mission yacu ati mugene mukore twakoraga turagira noneho tugati ibintu byose twacuruzaga mu mujyi ariko ko twabo twaragiye dushaka abantu baducururiza mu mujyi twarabivugaga mu bitondo kandi tukabwira abantu ngiyo imyenda yacu mwaducururiza ngizi nka zacu mwaducururiza gutyo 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 abantu bose twarahaye ibyo bintu turabwira imyenda yose turayikoramo turashaka kugumana inkweto yonyine zonyine ubundi gukora imyenda byari bigoye cyane gukora n'inkweto byari bigoye ariko twabwira ati nidukora kimwe turagikora neza rwose abantu babikunde baravuga ati ati si imyenda ko ariyo ifite abantu bakunda n'ikintu cyangwa ariko tuzabigenza neza kandi bazazigura n'inkweto hari muri UTC hano twacuruzaga ko dufite nka kona ya sikemitezi nk'eshanu turabwira mugumane inkweto zonyine tutanyabuye tuzicuruza nuko twongera inkweto umubare w'inkweto turi kubahereza abantu nabwo kritike ziyongeraga nuko ati ni byiza cyane ni binyafurika mushyireho n'aka ngaka muhindure karite gutya nuko ngo abakiriya bacu nibo bubatse ibi byose mubona cyangwa se uzuri in general cyane cyane kuri product bakaza bakaduheza kritike bakatubwira ati muhindure ibingibi mugire n'uyu munsi baraziduhereza uretse n'icyo gihe kujya dukomeza ducuruza gahoro gahoro abantu bagura hanyuma hashize nk'umwaka umwe n'igice gutyo guhera icyo gihe muri 2014 kugera nko muri 2015 uzuri ubona itangiye kuvuka nibwo twatangiye kugira website tujya kubwira abantu iyo dukora dutangira kubishyira hanze cyane kurusha uko twabikoraga mbere cyane cyane kuri Facebook navuga ko jani yo gutangira uzuri yarengeje igihe yagombaga kuba iyo tuba turi mu yindi sosiyete cyangwa se turi ahantu hari advance kubera ko twagombaga kwiga urumva no gukora inkweto ubwo hari umusaza umwe uzi kubikora noneho bikaba ngombwa ko tugira gute twigisha n'abandi ikintu cyatugoye cyane ni ukubwira abantu bari basanzwe bakora inkweto ngo muze mukora inkweto kubera ko byari bigoye guhindura imitekerereze ivuga ngo ni uku twakoze ibintu guhera muri 50 hari inkweto hari abantu bakora inkweto bitwaga kuri atekare ntabwo nibuka neza ariko rero bahari bakora inkweto ugasanga imikorere ni iya kera cyane kandi twe turi bato turi kubaza ibibazo byinshi cyane kubera ko imigenzo gutya kuki mutabigenza gutya kumva birabagoye cyane kubyumva ukuntu umwana mutaje kumbwira ngo hindura ibintu bakoze imyaka 20 kandi imyaka 20 nta nkweto z'u Rwanda rugeze wumva kuri iyi si nta kintu cyahindutse kwa ngo ntabwo twakora ibintu kimwe ngo dutekereze ko tuzahindura ibintu byaratugoye cyane muri iyo myaka twagerageje turi gukora uzure aho twageze turabikora numva nko muri 2015 aribwo twavuze ngo razi ngiyi uzuri mwese muri nubwo twakoze registration muri 2013 ariko 2015 niho twavuze ngo ngiyi kandi turatangiye gusa ikintu twari turi siriho ni identity kigiye muri 2014 n'icyo dushaka gukora n'icyo dushaka kugeza ku banyarwanda vision mission dushaka kugeza ku bantu muri fitire imyaka 5 tutekereza kuba turi mu bihugu 10 bya Afurika bitandukanye kandi ikintu nabwiyeho kidasanzwe cyane dukora ni uko ibi ngibi dukora tunabyishisha n'abantu kubikora iwacu bamaze guca nk'abantu 50,060 bamaze kwiga gukora inkweto biga hagati y'amezi 2-3 kugera kuri 6
bitewe n'ukuntu twapanze gahunda cyangwa se na fans twabonye ku ruhande kugira ngo abantu bashobore kumenya kugira ubwo bumenyi. Muri abo bantu bose twagiye twigisha rero bake muri bo nk'icumi ku ijana bagenda bagakorera nabo utu business twabo. Tugomeza tubasura tubareba bageze bimeze gute. Usanga nta muntu twigeze tubwira ngo ukore business yawe ariko baragenda bagatekereza bati natwe dushobora kubikora. Ni naho byaturutse kugira ngo dushobore kuba twagira abakozi batandukanye bakora inkweto kugira ngo babe badukorera nuko nyuma y'uko byatugoye kubona abashoemakers cyangwa abantu bakora inkweto twagihitemo kuvuga ngo craft yacu uko tuyizi reka tuyigisha abantu uko dushaka ko ibintu bikorwa karite dushaka abantu babona kuri market ku isoko bayikore nk'uko tubyifuza. Rero muri uko kugenda mu bihugu bya Afurika twifuza no kugenda dushaka abandi bajene n'abandi bakobwa batandukanye nabo bakiga ibyo dukora. Ntabwo dushaka kugenda gusa ducuruza ngo ngibi products yacu ahubwo dushaka kugenda no kugira ngo ubumenyi bwacu ugere cyangwa se culture cyangwa values zacu zigere ku banyafurika at least imyaka itanu mu bihugu icumi kandi tugere ku bantu abajene n'abakobwa bagera mu bihumbi icumi bivuze ko ari abantu ibihumbi bibiri ku mwaka. Urumva ni challenge ikomeye cyane. Hanyuma tukashobora no kuba twakora cyangwa twafungurayo ama outlets acuruza ibintu byacu rimwe na rimwe na production. Hanyuma tugashobora kuba twageza ku banyafurika mbese ibintu bikoreye byabo bakabigura kandi bakabyishimira. Ndetse tukanakomeza tukarenga no muri Afurika. Akenshi abantu bose bavuga ngo reka nkore njye muri Europe, reka nkore njye muri Amerika, ariko twifuza kugenda step by step ukagenda tujya muri Afurika then hanze. Uretse ko n'ubungubu witekereje na digital world turimo uyu munsi cyangwa se ibintu byo kuri internet, ukoresha internet n'ubungubu turagusha ku rubuga umuntu wo muri Canada akagura, umuntu wo muri Guadeloupe akagura, umuntu wo muri Ohio akagura, wo muri Amerika ukareba ugasanga no kugera ku isi tugenze gahoro gahoro bitazatwara igihe kirekire nk'uko tubitekereza kubera imihindukire yo gukoresha internet. Aho abanyarwanda kuri twebwe ni abantu badasanzwe kuri twebwe n'abakiriya bacu cyane nibo bantu batumye tugeza aha ngaha uyu munsi kuko ndibwira ko dutangira twibaza ko nta mukiriya w'umunyamahanga twari dufite n'umwe ariko nta nubwo namukwereka gusa kubera stereotypes zaje kuzazivuga ngo made in Rwanda ngo ngiyo naga ibikoze neza ngo kandi bihenze icyo gihe abanyarwanda basubaye nk'aho kandi ntabwo babeshyaga babaye nk'abafashe abantu bose babashyira muri pool imwe none ugasanga batinye kuza hano kandi range y'ibiciro yacu ni amafaranga y'ibihumbi cumi ubungubu ushobora guhindukaho gato wenda 13 kugera kuri 25 ubungubu kandi na caguwa nuko nkuko zigura kandi inkweto ziba zarambawe n'abandi bose ariko ugasanga baratekereza ko ziriya nkweto kandi si nziza cyane ariko zigura nk'ibihumbi 50 kumva ntabwo bari kumva neza ukuntu ushobora gupurayisinga ikintu gutyo. Ariko twebwe kuba dufite team ikora cost of production ukaba ufite igiciro cy'urukweto cyagiyeho ugashobora no kuhakora igiciro cy'urukweto ruzagurishwa bitewe n'ukuntu bimeze. Ikindi ni uko abantu batazi ni uko mu Rwanda iyo uri gukora production cyangwa se ibintu bikorewe mu Rwanda iyo uzanye ibikoresho byawe cyangwa se raw materials bimwe na bimwe twimpotinga nka fabrics bacos metals ibintu nk'ibyo ngibyo badukuriyeho hari incentives bashyizeho zituma tutishyura imisoro itandukanye. Iyo ubizi by the way nubese bavuga ngo ngo ntabwo bishoboka ni ikintu cyari ariko iyo ubizi ukabikurikirana nizere ko nibona n'amakuru meza azafasha n'abandi entrepreneurs ukabikora ukabikurikirana cost of production yawe ujya hasi ushobora kuba washyiraho igiciro kiri decent ku bakiriya bawe. Ndibaza ko icyo gihe byari stereotype ituma abanyarwanda basubira inyuma gatoya akavuga ati kubera iki ibintu bihenze. Ariko twagerageje gukora marketing twumvisha abantu bacu ibiciro byacu, twumvisha abantu bacu kalite yacu, twumvisha abantu bacu standard turiho kugira ngo bashobore gukomeza kutugurira. Kubera ko nubwo abaturiste bafite parti nini cyangwa se aba foreigners, reka tuvuge abaturiste by the way, aba foreigners buriya nabo ni parti ya local market. Abaturiste bafite parti nini bafite kuri ku byo ducuruza bagura cyane mu byo ducuruza ariko umubare munini ni abanyarwanda biri gutangaza n'abanyarwanda bagura ibyo dukora uyu munsi.
kuko iyo baba batari bo muri 2020 twari kuba twarafunze nagakwiye ko tugikora. So niyo proof nyine naguhereza ko abanyarwanda batukurira. Nagize opportunity yo guhura na Jack Ma muri 2019 kandi ni umuntu udasanzwe ku isi, ni umuntu wakoze ibikorwa bidatangaje muri China ndetse no mu isi yose. Hanyuma nagize amahirwe yo guhura nawe, turavugana n'abandi entrepreneurs bagera ku 10 bo muri Afurika twari twahuye muri African Entrepreneur Prize ariyo initiative ya Jack Ma Foundation. Inama kubana n'umuntu ngo ni ibintu bidasanzwe. Ndibaza ko uretse no kuba twarabonanye nawe, ndibaza ko ntabwo n'uyu mwaka wenda umwaka nibikunda mwaka utaha cyangwa se uyu mwaka dushobora kongera kubonana. Nibaza ko ari ibintu bidasanzwe kuri iyi si ko abantu bakomeye basigaye babona aba entrepreneurs bo muri Afurika nk'aho nabo bashoboye, kandi ikintu bashobora kugeraho uyu munsi kandi bakageza kuri community zabo ibintu bidasanzwe. Nibaza ko niyo yari iyo mpamvu nyine twahuye tuvugishije ukuri, yari kureba abantu bashobora kuba bari guhindura ubuzima bw'abantu muri Afurika. Hanyuma twari turimo nari ndi muri abo ngabo 10. Inama nahereza aba entrepreneurs cyangwa se abantu bifuza gukora kwikorera, katureke kwikorera, reka tuvuge kwa kwikorera buriya ntago ari entrepreneurship, hari self employment hakaba na entrepreneurship. Entrepreneurship is always about serving people, no gufasha abantu cyangwa se gukorera abantu. Iyo self employment ni freelancer, just gukora ibintu bikujyaho wowe wenyine. Navuga ko abantu bifuza kuba entrepreneurs cyangwa se bifuza kuba ba rwiyemezamirimo bagakwiye kubanza kumenya neza icyo rwiyemezamirimo ari we. Ntabwo bigoye kubimenya neza icyo ari cyo, nari maze kusobanuraho gatoya. Hanyuma ugatekereza kuri igikorwa ugiye gukora, yaba ari serivisi yaba ari produit, yitekerezeho uvuga ngo ni iyihe izakora iki muri sosiyete. Hanyuma nimara kwitekerezaho ubaze se niba ndi bakeneye kuyikoresha, kuko buriya abaclient nibo cyangwa se abantu bagura iyo produit yawe nibo batuma uzamuka. Iyo utabiseho ngo umenye ngo ni bande ngo bashyire muri pool uvuge ngo urabizi abantu bagura produit yanjye ni abagabo b'imyaka 35 kugera kuri 55 baba hanahanaha bakora hanahanaha bakorera aya mafaranga, ibyo bintu byose ugomba kubimenya kugira ngo ushobore kuvuga ngo none bafite ubushobozi. Questioning bibaho cyane muri entrepreneurship, bafite ubushobozi bwo kuba bakishyura amafaranga na gutya kuri produit yanjye. Ni ikintu abantu benshi batajya bitaho, ariko niyo ni ikintu kiri essential kuri business cyangwa se kiri kuri ku gikorwa ugiye gukora cyangwa se ku kigo cyawe. N'uyu munsi iyo tuvuze ngo dufite umukiriya wacu ameze gute, dufite n'ama characters atandukanye y'uwo mukiriya, ko tumuvuga ari umwe ariko dufite umukiriya umwe ariko afite ama characters atandukanye, hari umeze gutya, ameze gutya, aba afite imyaka ingana gutya. Noneho hakaza izindi incentives ugenda umushyiriraho, cyane cyane ko abakiriya bacu twebwe ni abakobwa. Iyo tuvuze ngo tugiye gushyiramo inkweto, ubundi twashyizemo inkweto z'abahungu kugira ngo abakobwa bajye bagurira abahungu, bigera n'abahungu bigurira ariko tuvuga ngo tuti hari igihe umukobwa aza kugati ndashaka kugura urukweto rusa n'urwa rw'umugabo wanjye, umudamu usa n'urw'umugabo wanjye, cyangwa se ndashaka inkweto zisa n'iz'abana banjye none tukadushyiramo n'iz'abana. Ariko ntabwo bivuze ko abakiriya bacu ari abahungu, ari abagabo, abakobwa n'abana. Umukiriya wacu ni wa wundi umwe, ariko ni ikintu turi kumukorera kugira ngo akomeze agaruke munsi ku munsi. Noneho iyo umukiriya umaze kumwemeza, urongera ugasubira kuri produit yawe akahera akavuga ati ni iki kintu nakomeza nkora kuri produit yanjye cyangwa se icyo ndi gukora serivisi kugira ngo ishobore kugera ku mukiriya wanjye neza kandi inoze. Ubushize umukiriya wanjye yampaye commentaire, ni iki kintu nahindura kugira ngo ishobore kugera ku rwego yifuza. Ntabwo mvuze ngo niba wakoraga ama t-shirts uhite wongera ushyiraho amapantalon, ahubwo ya t-shirt yawe ni gute wagenda uyimproving. Maze iminsi ndi kubona abantu batanga ingero z'amabrands ya kera nka za Victorinox, za Big, ukuntu ikomeza ari imwe buri munsi
bashobora ko bahindura umuti urimo imbere muri bike cyangwa se bagahindura akantu gatoya kugira ngo igaragare neza, ariko ihora rimwe kugeza uyu munsi. Yaba ari Victorinox niyo wongeyemo icyuma gishyashya, hari ikintu bahinduraho gatoya cyane muri karite, niba ari lame yari ntoya epese yari ntoya bakayongera cyangwa se bakagabanya gutyo gutyo. So biba ngombwa iyo wise kuri ibyo bintu bibiri utangira. Iyo utangira kwita ku mukiriya, ku gikorwa cyawe uri gukora, kwita no ku mukiriya wawe ugiye kugihereza, nicyo kiri kumufasha muri icyo gihe, ukamenya ngo ni iki.